Keza ubushize twari turi kumwe na Yakamwana. Yakamwana aduhakanira ko uriya mukobwa atigeza muterinda. Ndagira ngo kuki utamagaye se Yakamwana nguri ya ndamubona mu rugo. Ngira ngo aha twicaye ni mu marembo y'urugo rwanyu. Yakamwana nigeze mubona hariya. Wa muhamagara akaza kinjira mu kiganiro. Oya. Akaza tukai na ubwe muri kumwe mpitse kugita mu magana ya kango ngembe mpari adahakane ndere cyangwa soze nira ira ira nkobwa bize ibivuga imbere ya maso ya kamwana ndabo twinye wakuze we nura yateye nda abihakane maso ye birangire ngisazo ngiye kugitambaza ariko niba warakurikiranye ikiganiro na yakamwana twakoranye na yakamwana twamufatiye mu muhanda arimo aragenda ntabwo twigeze tumutumira ntabwo rero twari kubona uburyo tuguhamagara mu gihe twari dufatiye yakamwana mu muhanda ariko ari mu rugo hariya nge numva wa makurikiye zacu zose TV hariya uri mu nzira zo gutandukana na Yakamwana ntabwo nakiruka mbivuga ahubwo muzabyemera nabibonye nta nubwo ari kera kuko twari tumaze igihe turi gushaka inzi ipapuro rutuma dutandukana kurumva gutandukana n'umuntu ntabwo bwacu bwa divorce dutandukana birangire nge nawe ajukwe nanjye Yes, abacu bo kuri zacu zose TV twongeye kubasuhuza uyu mwanya amasaha turingira ngo nongere mfate akanya gato yambashimire uburyo mukurikirana ibiganiro byacu filime zacu zica kuri zacu zose TV ndagira ngo mbashimire mugakora subscribe mugakora share mugakora share mugadushiraho na commentary uburyo rwose ibyo byose tuba tubibona kandi mujye mwibuka ko burya iyo mbonye commentary yawe nukuri bitambona ko uri umuntu w'inshuti yanjye uri umuntu unkunda uri umuntu wanjye uba hafi yanjye cyane cyane ko uba unakurikirana ibiganiro byanjye uretse ko nabyo bari byiza rero so ngira ngo mbere na mbere manze suhuze keza ndagushuhuje amakuru y'imizi ndagira ngo murabona ko turi kubwe na keza hano keza umugore wa Yakamwana noneho niwe umaze imisa duhamagara ngo arashaka kugirana ikiganiro natwe amaze imisi ahamagara zacu zose TV avuga tuti niba byibura wowe bikeresi utaboneka ohereza undi munyamakuru wa zacu zose TV cyane cyane ko zacu zose TV ifite abanyamakuru benshi ohereza undi munyamakuru kuri zacu zose TV uwo nshaka apfa kuba ruwo kuri zacu zose TV nanjye navuze ndi kubera ko ari nge watangiranye ikiganiro na keza navuga nti nta wundi muntu ndi bwoherereze reka niyizi rekeza niyizi ariko nakwitashye yego wagize neza ariko n'ubundi ntabwo nagushima cyane ko n'ubundi ni wowe kabitera mpamvu zose zakunye ngo uhamagara ni wowe keza ubu ndongera nkubitwe oya ntabwo wakubita kuko nta mbaraga nge mfite ubu ngiye kongera gukubitwa kuko mfite nonye gifite imbaraga nge nta mbaraga zo kurwa n'abantu Keza. Keza ndaguciye mu ijambo. Nge naje nda kintu na kimwe mfite cyo kuganiraho nawe. Naje nitabye telefone yawe ariko ndagira mbaze ngusaba ikintu kimwe. Umbabarire ntumubi. Ikintu cyambabaje ni iki rero. Ubushize waje uzanye n'umukobwa ntaza wa mutora guyengo. Sinzi bityo bateye nge nk'umuntu nanjye ngira impuhwe ndamubabara ndavuga nti nanjye nta kuntu umuntu yaza gutekera akubwira ibibazo bye cyangwa se n'umugabo ngo wamuteye inda navuze nti nanjye namugira impuhwe nkamufasha mu tubazo dukeya simvuze ngo nari umwana pe ariko nk'umudamu cyangwa se nk'umuntu nanjye nk'aho nk'uko byambaho nemeye kugira ngo mufashe mbwiye ninza nagufasha mu tuntu dukeya ariko byo kwa ngo ndagufasha kuri umwana sinabishobora umukobwa iyi ni yankore warabibonye arasimbuka nshaka kurwana nanjye urumva ngomba kubanga ikiwanjye ngo nkamucumbikira ndamucumbikira njyewe ni njye namuteye namucumbikira nimba we barahuye bagakora ibyo bakora hakavamo umwana njye ntabwo ari njye wabizira ndashaka kubaza ikintu kimwe uriya mukobwa aho mwahurize mazi sinzi uwo wamutoraguye ndashaka umwumvana mu maso sazungiye sinzi ugiye kubona telefoni impamagara ngo uriya mukobwa keza nijoro aramamagara sasita kamamagara ngagi ngagiye kuza ngaryame ngo imbere y'umuryango iwanjye araharyama si wanjye ni kuri polisi najye kuri polisi ajya kuregwa mutuzi njye arambaza iki keza ubushize twari turi kumwe na Yakamwana
yakamwana aduhakanira ko uriya mukobwa atigeza muterinda ndagira ngo kuki utamagaye se yakamwana nguri ya ndamubona mu rugo ngira ngo aha twicaye ni mu marembo y'urugo rwanyu yakamwana nigeze mubona hariya wa muhamagara akaza kinjira mu kiganiro oya akaza tukai na ubwe muri kuma kwita mu magana ya kangu ngembe mpari ari hakane ndende cyangwa soze nira ira ira nkobwa ize ibivuga imbere ya masoro yakamwana ndabo twinye uhuze we nura yateye nda abihakare maso ye birangire ngisazo ngiye ku cyamaze ariko niba warakurikiranye ikiganiro na yakamu itwakoranye na yakamwana twamufatiye mu muhanda arimo aragenda ntabwo twigeze tumutumira ntabwo rero twari kubona uburyo tuguhamagara mu gihe twari dufatiye yakamwana mu muhanda ariko ari mu rugo hariya nge numva wa oya mwihorebe nimba ntago wunda mufunye kugira ngo tubiganireho nge naramwibarije ubwanje arankakanye ariko n'ubundi mbona bitse nawe biri kumuhama ariko ikintu cyakwiyama wowe nuriya mukobwa uri mu maso nimba mushaka amakuru mushaka kandi muyavana nge nagwamagaye ngira ngo nkwiyeme ntuzongere kunza nuriya mukobwa hano sibyo niba kine kujya kurega najye kurega nge ntago erega singiye warega yarega tarega ntago ari ngiho Nina mugirimwe namwemere kumufasha wenda nimba rutotwenda niba ruzi umwana yakenera ariko nonye kanyite yoje ushaka kurwa nanjye nkubita antunguto kimuntu naho ngiye ndunze naho ndi nzererezi nge naho wone ra mukobwa muzigendere iyo izo nkuru zanyu zabateinda ntago bindeba ntanda nateye muzigendere mujyane na yakare mushaka muzamujyane niba ushaka kumerega bimugiremo agikure abarega barege ariko ngiye arambaye keza ntuka njewe nje ntago agaciro mfite ntagara kwirwa ntukana n'abagore b'inzerezi nkabari ariko keza ishyire mu mwanya w'uriya mukobwa ari wowe wabigenzo nje nawe shizemo numva ko namufasha wabonye yuko mu mutwe byese nimba yari yanyweza biki wowe mwe kare sanse mukara kare ngire nemeye kumwakira iwanyu mugenderekana anganirize ambiri nkuko nange byambaho sibyo nange byambaho ariko nabonye noneho kubigira ngo mfashe nawe ari tegeko ashaka kwisimbuza yitera hejuru ugasuzugura singa shaka ndabegura ntungara n'abagore bido bimaze kungira ariko keza reka tugaruke ku rugo rwawe na yakamwana iyi nkuru ndabwo ariyo ya mbere ivuzwe hagati yawe na yakamwana mu byerekeranye n'imyubakire yanyu y'urugo sinzi rero niba iyi ngiyi twari kuyibona tukayihorera kandi ntekereza ko iyi niyo nkuru yaba ikomeye cyane kurusha n'izindi nkuru zose zaba zaragiye zibavugwaho abaturanyi barabivuga Shuti n'abavandimwe barabazi ese ngiye kunuma aho mbwira nabi numva wabo mbohote nukoraho ni wowe ariko ni wowe tumye nkura nawe ngiye kumutabariza nimushaka kumufasha se wawe kuri umuntu ukuze wamufashije ubundi nimba wumva umugiriye impuhwe cyane wamufashije kwareka kujya kubyamamaza kuri umunzanira umuntu uza kumutu wanjye ariko kumufasha muha amafaranga umufasha namufasha kumufasha namufasha ariko igihe yabuze ubufasha bwaho yakuye ikibazo ariko se kambabaza ubu ngubu njewe ningira ikibazo wowe nagize ikibazo wenda wenda nkabandi ko n'undi mugabo ubu nzasa njye guteza ingaro ku mugore wo mugabo niba ugise ikibazo byigumanire genda urege ku buyobozi genda kwa mudugudu baguha igipapuro ujye kuvuga wanteye inda none nasamye none banze kumfasha baragufasha mu buyobozi none se njye arambaza ariko nawe ntabwo yaje avuga apresiza ko yaje avuga yuko nyine ashaka ko mufasha ko mugira inama ndayimujya nabwiye ntihangane nzakubariza yaka niba koko ari byo ariko numvaga ngi bitajya mu atarewa kugira ngo tujye mu mutegetsi ndavuga ni njyewe ntiyangana kugufasha nzagufasha mu bushobozi bwanjye kuki ariko nyine birangira urera umwana nyuma nimba n'amavubi y'amirembo narasimbutse tutagiye kuntumva iki mutongo ngo ntagavanga ngarara ku ibaraza Jasese nje niba nemeye kufasha umuntu mitegeko se kufasha umuntu ufasha ushaka cyatse cyane namufasha yangira ate cyandika niba keneye kurega mukereye gutubye cyane kugira ngo mufashe cyangwa zikimuke genda uje kumufata umujyane mu bayobozi murege muri bari ya kandi baba bamufunga nimba batamufunga bamugikindeze uwo mwana birangire iyo nkuru yimbira inje mu matwi birangire kuko sinikeneye no kubimenya imaze kumbya keza reka sano cururuka gatoya wenda nange ngira icyo nkwibarizamo gakeya mu byukuri wowe iyo urebye uri imbere ya kamera za zacu zose TV ubona amaherezo yawe na yaka azaba yaya amaherezo ntago nyaze ariko egerezaho mikoro kugira ngo amaherezo sinyaze ariko uko byagenda kose ite ni igihe kuva twabana ho byatangiriye byari induru
turaserera kugeza nisa none nimba haje n'ibyamada none wonda wona ragasuse ndabona ntazi cyo ndi cyo ngiye ubanye n'umuntu nta n'imyaka irashira atangiye gutera ndije bundi azatera ndije bundi atera kandi abana niki nabakonsa abana nimba niba bugati n'ubwiye kumurera kurero umwana guhera avuka kugeza agize imyaka 15 n'amafaranga n'izindi menshi ubusa afite ibintu n'ibyo kubyo yarera abana bakarera n'izindi ngatera hasi ikintu kimwe nticyakubwira abafana bacu cyangwa se abaturage muri rusange wakihanganira ko umugabo agucinya amatwi ariko hajemo kubyara ije akabyara ahandi uzamenye ko umugabo nkawe kandi yakamwana ahagana ko atajya atera inda atera iki atera ivu ariko hagatere ariko ntekereza ko abakurikiye zacu zose TV ntekereza ko nabo wenda babirebe cyangwa se bashyiraho komantari hariya babirebe njyewe yakamumaranye umwaka urenga naragutera inda ni wowe wabishatse cyangwa njyewe wenda irimo ntabwo ari ngombwa ko ntabwo turashaka gutangaza igihe nikigera tuzayibabwira noneho uratwite wabitubwiye bitubwire kuko abatwite yaba ari iyi nkuru abatwite mwarababonye keza yaba ari iyi nkuru ishyashya yabije kuba wabutwite n'uriya mukobwa atwite bishaka kuvuga ngo mu bihe byo gutera inda kwaya byari bimwe ahita ko ajya mu kazi kose guhera cyera mumbaza ngo ndabundi niba oya ariko nyine ntabwo aricyo kiganiro cyanzanye nakubwiye ngo naje ngwitabye ariko tubwire muri ibi bihe turimo uyu munsi nona wabutwite nta makuru duhaye okay utwimye amakuru ariko amaherezo azagaragara ariko nge nashaka kugira ngo mbanze menye ngo uravuze ngo abaturanyi abafana n'abakurikiye bamenye ko nibikomeza zacu zose TV nibikomeza gutya ngewe n'umwana wanjye namwirerana agatambuka gasanga buba ari gutera inda hanze n'umwana wanjye muri make uri mu nzira zo gutandukana na yakamwana bitwaye iki se rona ngiye nzajya mpora ndi niruka inyuma y'abagore bapfura imisatsi bagore b'inzererezi agenda atatera inda ku ruhande nurwe rwaramunani yagiye gutera inda nyine tubwire abakurikiye zacu zose TV ndubwire ngewe bikeresi bwira abakurikiye zacu zose TV hariya uri mu nzira zo gutandukana na yakamwana ntabwo nakiruka mbivuga ahubwo muzabyemera mwabibonye nta nubwo ari kera kuko twari tumaze igihe turi gushaka inuzi ipapuro bituma gutandukana kurumva gutandukana n'umuntu ntabwo bwacyo bwo gutandukanye dutandukanye birangire nge nawe ajye ukwe nange ndabite niba nizo ndari gutera azitere niba nange ari uwo mwana mfite nzamwerera ntandezo nzamwaka tuzagabana turinganize ariko nta n'impamvu zo kumushyiramo n'imiyaga azasigaho n'indezo y'umwana bakunzi urera uwakarera n'uw'abandi azakomeza atera bakunzi mukurikiranye zacu zose TV ndagira ngo mbabwire ko inkuru za yaka mwana na keza ndagira ngo mbabwize ukuri ko izi nkuru ni aharindimuka ariko ndagira ngo tutararangiza ikiganiro cyangwa tutarasoza ikiganiro keza mu abakurikiye zacu zose TV ndagira ngo kuri wenda ku buhanga bw'ibyuma baraza kudushyiriraho twadufoto tugusangana na PC Mif hariya mu murenge wa Jabaniriya urumva iriya muri Jabana iyo harya ni anahagana ni za Karuruma ngira ngo kuri hoteli imwe gutya ndabashije kuvuga izina kuko hano muri Hangana ndi turi kwamamaza ndagira ngo keza utubwire ubishyize ku mugaragaro ko bishobotse ni wowe watwihamagara si twe twaje kukureba abusanye ikiganiro
bizaba. Okay. Utubwiye ko wanabitangiye ariko nagira ngo iki kiganiro tugihuze n'uburyo twabasanze uri kumwe na Simifu hariya. PC Mifu ni umuntu wagaragaye mu mafilime kera cyane. Afite filime yitwa Gatumwa. Abatazi PC Mifu mu murebere muri filime yitwa Gatumwa. Nabone kwamamaza mu mbabarire ariko ndagira ngo muri filime yitwa Gatumwa muri filime abatubuzi filime abatubuzi inagaragara kuri zacu zose TV ngira ngo muramuzi PC Mifu ni we witwa Gatumwa mu batubuzi yitwa ngira ngo sinibuka ndabyibagiwe ariko uragira ngo iki kintu tugihuze n'uburyo twabasanze na PC Mifu nta miyaga ngi bubashiriremo uri mu rukundo na PC Mifu no kuvuga ngo ugiye guhuza ibintu bidahura naguhamagaye ngira ngo tuvuge kuri ubyura mu gukora utwite ariko wazanyemo n'ikintu cyo gutandukana na yakamwana kuri PC Mifu ntabwo bibura ariko mu byukuri muri waburi mu nzira zo gutandukana na yakamwana ugashakana na PC Mifu kuko PC Mifu ndabizi nawe ni singo ndamugora agira mbanze nkubwire Mifu n'umujama tuziranye bisanzwe nta bintu byo gutiritana bihari nuko nyine nawe kwera abanyamakuru mugende mubunza ibintu bwo kamera watubonye twicarana tuwenda tumaze n'amafoto turayafite ngira ngo abakurikiye zacu zose PC mbese wasanze turyamye Ndabona nasanze muryamye ariko nasanze mumeze nk'abagiye kuryama. Ntabwo turi abaturage. Simifu. Ijambo rimwe tusoza ikiganiro kuko amasaha aradufashe. Uri mu rukundo na PC Mifu. Ntabwo ari byo. Njye narahiye ntabwo nshobora kuvuga. Gutendeka byarambabaje pe. Baranindetse ibyo akayankore birahagije. Njye sinakurya ikosa nk'ibyo yakoze rero. Ibyo nabitekereza namaze gutandukana nawe kuvuga ngo mbonye numbaranye n'umusore tuyicaye turaganire ngo turi gutiritana we umusore muzima watereta umugore ufite umugabo ni ntabwo abaho ntabwo Simifu dukundana sinretana nawe ibyo wabonye ni ibintu bisa nk'uko natwasangira bisanzwe tugacirinka nabirenze ariko sinkundana nawe santereta nta n'ikindi kintu duhuriyeho reka dusoze ikiganiro ndagira ngo mbabwire abakurikiye zacu zose TV iki kiganiro nakagaruka ni ikiganiro ku meza muzajya mubonamo inkuru zitandukanye cyane cyane inkuru z'ibyamamare inkuru zo mu buzima busanzwe muzajya mubibonamo ariko nagira ngo mbabwire ngo ikiganiro ni ku meza ariko keza inkuru ya PC Mifu tuzayigarukaho kuko uyu ariko nigaho iki uzamubaze umuntu uzabimwibareze niba ujyanda kubeshya uzamwibareze watwemerera mu kiganiro tukabahamagara we na PC Mifu muri kumwe nta kibazo njye mfite ariko wabonye ko Simifu ararwana aranadukubita yaratwishe hari urabona cyari kidutsinze cyari kidutsinze naho twangiye kuzana rwose jabana nagukije yarakwishe ego ujyana ko nari nije umuntu Shit. Kwa basuzaga. Jewe ni umunyamakuru wazacu sose TV. Oya nta kibazo. Muhumure. Nabasuzaga. Kora subscribe, kora share, shiraho commentary hariya hasi utubwire uko byumva mu gutandukana kwa yaka mwana na keza. Kuba keza na Simifu bashobora kuba bari mu rukundo uretse ko tutari twabimenya neza nanjye ikiganiro nawe ubutaha ni ku meza kuri zacu zose TV turabakunda ciao.